mugategekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka. Mwe muretse kwicara tugiye gukurikizaho umuhango wo gutambagiza ijambo ry'Imana. Padiri mukuru uyoboye imihango agiye kwegera imbere aho igitabo cy'amasomo kiri, abanze acyose, noneho agihe umufureri wambaye iriya shapure. Uko mubibona kuriya ni ibishushanya abapadiri bera baje mu Rwanda batuzaniye ijambo ry'Imana. Nawe rero araza gukora umutambagiro aherekejwe n'abariya abantu bafite amacumu yo kurinda ijambo ry'Imana, ndetse n'abandi basomyi aritereke aho turisomera, hanyuma baze gutangira baridusomera. Aratangira rero aryosa, hanyuma aze kurihereza uriya mufureri aherekejwe n'abariya abantu baze kuza barishiri aho rigomba kujya ritangarizwa. Ijambo ry'Imana n'imbaraga zacu mu bikorwa byose rituyobore. Haleluya, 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 haleluya. Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Ikindi kandi ni ugusangira umugati wawe n'umushonji, ugacumbikira abakene batagira aho bikinga, wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize umuvandimwe wawe. Bityo urumuri rwawe ruzarase nk'umuseke weya, n'igikomere cyawe kizasubirane bwangu. Ubutabera buzakugenda imbere, n'ikuzo ry'Uhoraho rigumane nawe. Ugaharira umushonji igaburo ryawe bwite, kandi ugahembura uwazahaye. urumuri rwawe ruzarasira mu mwijima,
ijoro ry'urwijiji rihinduke amanywa y'ihangu. Uhoraho azakuyobora ubudahwema, azaguhaze mu gihugu cy'amapfa, mu gihe cy'amapfa, amagufa yawe ayakomeze. Uzamera nk'ubusitani buvomererwa cyangwa nk'isoko idudubiza kandi ikagira amazi adakama. Iryo ni ijambo ry'Imana.